mbere yuko winjira ku isoko ubanza guhindura intekerezo zawe, ubanza kubimenya. Ntabwo wahindura ikintu utazi, ntabwo wahindura ikintu utazi ahantu kiri. Uyu utazi amakuru y'inkomoko ukomeza ugendera mu kavuyo, hari ibikubaho. Haleluya. Wowe utazi wakwikanga umutima wawe, haleluya, waraje mu mwijima, wakwikanga hari icyaha cyakunaniye kandi mu by'ukuri uragerageza, ariko hari impamvu, hari isoko igisharira. Uyu munsi Yesu yakubohora, ariko akeneye uburenganzira bwawe, akeneye kumenya aho uturuka. Turabashuhuje mu izina rya Yesu, aho umuntu wese aherereye tumusabira umugisha uturuka ku Mana. Ndabasabira umugisha mu mirimo yose mukora ya buri munsi, mu kazi kanyu ka buri gitondo, ka buri nimugoroba, ahantu uri hose. Imana iguha umugisha, Imana ikurebe neza, ijisho ry'Imana rikubeho, amahoro ya Kristo atwarize mu buzima bwawe, imbabazi z'Imana zigutwikire. Ni ukuri turabakunda kandi tubifurije ibihe byiza aho muri hose. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana, ni ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye uyu munsi, shaka kugira ngo nganire nawe tuvugane. Yesu ashimwe cyane. Turagushimiye mwami w'abami, duciye bugufi cyane imbere y'ubwiza bwawe. Ndakubashye aya masaha, nguhaye icyubahiro. Mpamagaye imbaraga zawe zikomeye, mpamagaye umugisha ku muntu wese unteze amatwi n'undi uzanyumva. Imbaraga zawe zibe kuri we, kandi iri jambo Kristo rikore ku mitima, ribe irihindura imitima yacu, kugira ngo dushobore gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Tugendere mu buntu bwawe, tugendere mu mucyo wawe, tubane nawe ibihe byose, kugira ngo imbabazi zawe zihorane natwe. Turagushimye kandi tuguhaye icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo twizeye, amen. Yesu ashimwe cyane. Mfite ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye uyu munsi. Ni ijambo rivuga ngo niba ushaka umugisha w'Imana, banza umenye amakuru y'inkomoko. Amakuru y'inkomoko. Rimwe na rimwe hari igihe ubona umugisha ariko wawukurikira ntuwufate. Amakuru y'inkomoko. Ese inkomoko yawe ni iyihe? Yesu ashimwe cyane. Ndavugana n'umuntu wizeye Kristo, ndavugana n'umuntu wavutse ubwa kabiri, ndavugana n'umuntu ukeneye umugisha ku Mana, ndavugana n'umuntu uriho uhumeka, ufite ubwenge utekereza. Haleluya. Ijambo rimwe rivuga ngo mbese inkomoko yawe ni iyihe? Ukomoka he? Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mbere yuko Imana iguha umugisha, hari igihe Imana yemerera umuntu umugisha, hari igihe Imana ivugana n'umuntu ibintu byinshi, ariko rimwe na rimwe ntibisohore, byanasohora ukabyakira bisa naho ari igice. Yesu ashimwe cyane. Kubera ko inkomoko yawe ikugendaho ni nk'umwambaro wambaye. Ariko nzanye ihumure, nzanye amagambo arimo akubwira ngo nubwo inkomoko yawe ari mbi, nubwo inkomoko yawe atari nziza, ariko amaraso ya Kristo, isengesho usenga buri munsi rikuraho umwuka, rikuraho karande, ryica inkomoko. Yesu ashimwe. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu mwanya muto dufite, hanyuma tuganire. Tugiye gusoma ijambo riri mu Bami ba kabiri ibice 2 umurongo wa 19. Abami ba kabiri ibice 2 umurongo wa 19. Yesu ashimwe. Ibice 2 Abami ba kabiri umurongo wa 19. Haleluya. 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 Ndashaka ko tuganirira ijambo. Hari isengesho ryahindura ubuzima bwawe ukongera ugahinduka mushya. Hari isengesho wasenga ugahindurwa amateka y'ubuzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Buriya gusenga ni nko kugwa mu mazi. Iyo umuntu aguye mu mazi, amazi aramumira nawe akayamira. No kuvuga ngo gusenga ni isengesho rikumira ariko nawe ukarimira. Iryo rero niryo sengesho rikuraho karande cyangwa se inkomoko yawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niho tugiye kuganira rero. Ndagira ngo dusome iri jambo. Riravuga ngo bukeye abanyamudugudu baho
babwira Elisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza kuko nkuko ubireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati nimunzanire imperezo nshya muyishiremo umunyu. Nuko barayimuzanira, arasohoka ajya ku isoko y'amazi amishamo umunyu. Aravuga ati Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa urumogi. Haleluya. Uyu ni umugabo wita Elisa, yari amaze gutandukana na Eliya, arimo agaruka ngo ageze ku mudugudu ngasanga ngo abanyamudugudu baramusanganira, ahura n'ubuzima, ahura nabo ngo baramuganiriza. Haleluya. Baramubwira ngo ukubona uyu mudugudu, reba ahantu uri, uyu mudugudu uri ahantu heza. Haleluya. Uyu mudugudu ibirimo byose ni byiza, ariko ikibazo uyu mudugudu ufite ni amazi yawo ararura. Haleluya. Waruzi ko Imana ushobora gukora cyane ukabona n'umugisha uvuye ku Mana, ariko nshuti yanjye, haleluya, kuko hari amazi asharira, kandi aya mazi aturuka ku isoko. Yesu ashimwe cyane. Iyo uhinduye isoko amazi atangira kuba meza, ariko iyo ufatiye hagati byanze bikunze uyu munsi ushobora kureka hakaza amazi meza, ariko mu gitondo kuko isoko ifite amazi mabi igakomeza n'ubundi kazaguha amazi mabi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Elisa baramubwira ngo umva, uyu mudugudu ubona utuye heza, nshuti yanjye, waba mwiza, wagira akazi keza, wagira icyubahiro, wamera neza, ariko iyo utazi amakuru y'inkomoko, haleluya, ngo uwo mugozi uwuce, izo karande utandukane nazo, byanze bikunze y'amazi akomeza asharira nubwo ari ahantu heza. Haleluya. Wakora muri kampani nziza, waba mu buzima bwiza bukunejeje, haleluya, ariko iyo amazi agisharira hari aho bigera amazi agakomeza akaba mabi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Baramubwira ngo umudugudu uri heza, ariko amazi yawo arasharira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo arangije ngarababwira ngo nimunzanire umunyu. Mbere yuko winjira ku isoko ubanza guhindura intekerezo zawe, ubanza kubimenya. Ntabwo wahindura ikintu utazi, ahantu ukiri. Iyo utazi amakuru y'inkomoko ukomeza ugendera mu kavuyo, hari ibikubaho, haleluya, wowe utazi, ariko kubera yuko ayo makuru utayazi ukikanga hari ibyakubayeho, wakwikanga umutima wawe, haleluya, waraje mu mwijima, wakwikanga hari icyaha cyakunaniye, kandi mu by'ukuri uragerageza, ariko hari impamvu, hari isoko igisharira. Haleluya. Hari isoko itarimo amazi meza, iyo soko irimo umwanda. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo arangije Elisa ngo ngarababwira ngo nimuzanire umunyu. Kubera icyo aribo yabwiye ngo bamuzanire umunyu, nuko aribo bazi ku isoko. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi Yesu yakubohora, ariko akeneye uburenganzira bwawe, akeneye kumenya aho uturuka. Iyo mvuga inkomoko ndashaka kuvuga kavukire yawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari abantu uravuka usanga umubyeyi wawe yaratandukanye na papa wawe, usanga batabana. Haleluya. Nawe byanze bikunze nutamenya icyo kintu, hari igihe wisanga nawe wakoze divorce. Kubera iki? Papa na mama n'ubundi ntago bigeze babana, hari inkomoko. Yesu ashimwe cyane. Aratambuka ajya kwireba. Hari ikintu Imana ishaka kugukiza, ariko ishaka kubanza kwishaka mu buryo, ishaka kubanza kwishaka mu bushobozi, ishaka kubanza kubyiga no kubitekerezaho. Haleluya. Hari ikintu Imana itagukiza utahagutse, hari ikintu Imana itagukiza utagize intekerezo, hari ikintu Imana itagukuraho ubwawe utabyibutse. Haleluya. Menya amakuru y'inkomoko yawe. Inkomoko yawe ni iyi. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe rimwe na rimwe wisanga ushaka iwanyu bashaka bafite imyaka 40-50. Impamvu ni iyi, waza ugasanga nawe niyo myaka ugejeje. Haleluya. Si uko byanze, ahubwo impamvu ni iyi, nuko iwanyu ariko bimera. Ndagira ngo wowe wakiriye Kristo, wegere Imana, usenge Imana,
hishurirwa giriyerwa hindura intekerezo kuko iryo sengesho hari iryo sengesho rikuraho umuvumo ntabwo ari isengesho rihuye n'amasengesho y'umusenge. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ni amasengesho atandukanye n'ayo gusenga. Ni amasengesho yo guhindura intekerezo. Ni amasengesho yo kubanza kwimenya. Ni amasengesho yo kubanza kwisubiramo. Ni amasengesho yo kubanza kumenya amateka. Haleluya. Elisa yabwiye abanyamudugudu arababwira ngo ayo magambo mumbwiye ndayumvise kandi ndimo numva bitameze neza. Uyu mudugudu urarumbya, bari bamaze kubimubwira, nta mahirwe ahari kandi ni byiza. Urabona ibyiza ariko ntacyo ugeraho, urabona umugisha ariko ntabwo uzamuka. Impamvu ni iyihe? Wasanga iwanyu nta terambere ririyo, iwanyu bafite uko babayeho, iwanyu baraterekereye. Haleluya. Hari Imana bakoreye utazi. Iyo utazi ubwo busobanuro ngo ubwawe ugira intekerezo zihinduka, haleluya, ukomeza ukorera mu gihombo. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Elisa abwira abanyamudugudu ngo nimuzanire umunyu kandi nimurangiza mushyire mu mperezo nshya. Bwana sifiwe. Hari Imana ishaka kuhigira intekerezo nshya, gira gahunda nshya, gira icyerekezo gishya, hindura amateka y'ubuzima bwawe kandi birashoboka. Haleluya. Hari ibikubaho iwanyu nta mahirwe. Bwana sifiwe. Hari umuvumo uterwa n'akavukire yawe uko wakuze, uko iwanyu babayeho. Hari umuvumo uterwa n'abarozi, abarozi barakuroze bituma ugenda utakaza amahirwe. Hari amazina aza kubera izina witwa. Hari umuvumo uterwa n'izina witwa. Yesu ashimwe cyane. Hari umuvumo ukurikira izina ryawe ugasanga izina bakwise ni nakuri. Haleluya. Kubera iki? Umubyeyi wawe yarakwise akwita agira ngo aragukunda, ariko mu magambo yo kwatura harimo imbaraga mu kuvuga, harimo imbaraga mu ijambo. Haleluya. Niyo mpamvu ngusaba kugira ngo wacire imperezo nshya, hindura ibitekerezo byawe kugira ngo Imana ivugane nawe, kugira ngo Imana iguhe umugisha yakwemereye, kugira ngo Imana isohoze amasezerano yakugeneye. Haleluya. Imana mwaravuganye, ni umukunzi mwiza, ushobora kuririmba. Haleluya. Ushobora kubwiriza ubutumwa bwiza, ushobora kuba umushumba, birashoboka. Haleluya. Ariko iyo utaramenya amakuru y'inkomoko, umuvumo karande iguhurutura mu cyubahiro Imana yaguhaye ikagushyira hasi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Wakorera Imana, wahimbaza Imana kandi abubwira bagafashwa, nta kibazo gihari, mwuka w'Imana arahari. Ariko kuri wowe ufite imbaraga z'inkomoko zikurondora. Hari imbaraga zikurondorera mu maso uko iwanyu bagenza. Haleluya. Iwanyu ntibashaka, iwanyu barishingira, iwanyu nta bukwe bakora. Wajya kure ugasanga iyo karande yaragukurikiranye. Iyo utabisobanukiwe ngo uhindure izo ntekerezo, winjire mu masengesho ahindura umuvumo akazana umugisha, wikanga n'ubundi kabone naho waba uri mu rwego rwo hejuru, kabone naho waba uri mu mavuta ateye ubwoba. Iyo utaragira imbaraga zihindura karande ziwanyu, byanze bikunze wisanga wasubiye hasi. Haleluya. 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 Hari imbaraga rero z'Imana zituruka mu masengesho. Natangiye mbabwira ngo amasengesho ni nk'amazi. Iyo umuntu aguye mu mazi aratuha. Haleluya. Iyo umuntu aguye mu mazi byanze bikunze arasoma. Haleluya. Biragatsindwa kuba wasenga ugataha udatose, ugataha nta cyakwinjiyemo. Bwana sifiwe. Elisa arababwira ngo nimuzanire umunyu, ngo nimurangiza mujye kunyereka ku isoko. Ndashaka kuvugana n'ubuzima bwawe. Isoko yawe ntabwo ari nziza, ariko hari imperezo nshya. Bwana sifiwe. Hari umunyu Elisa yawuminjira, yarangiza isoko yawe y'amazi igahumanuka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari abantu batamenya ibi bintu. Yesu ashimwe cyane. Ukabuzi ukabura umuhanga, ariko iwanyu hakaba hari ukuntu bimera. Yesu ashimwe. Iwanyu nta mukiro ubayo, iwanyu birakomeye. Yesu ashimwe. Izo mbaraga zaragutwikiriye nawe,
izo mbaraga niwo mwambaro wambaye. Ariko hari imbaraga z'Imana zituruka mu isengesho zishobora guhindura uko wakuze, uko wavutse. Haleluya. Imana igahindura amateka yawe. Iyo dusomye mu Ngoma za Mbere ibice 4, haleluya, hatubwira umugabo bita Yabesi. Yabesi ngo yasenze Uwiteka, ngaramubwira ngo icyampa ukanyagurira imbago, kuko yaramaze gusobanukirwa ngo yegera Uwiteka, ngo arasenga, ngaravuga ngo Uwiteka we, icyampa nkakugiriraho umugisha. Haleluya. Icyampa ukamenya ukankuramo uyu mubabaro. Haleluya. Imana ngirabikora. Imana irabikora kuri Yabesi, imwagurira ngo imbago. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana yagura imbago ze. Imana yagura imbago za Yabesi. Ariko impamvu niki nuko yari yaramenye ko we nyina yamubyaranye agahinda. Ntabwo nzi inkomoko yawe, ntabwo nzi uko wavutse, ntabwo nzi uko wakuze, sinzi ibibera iwanyu, ariko nzanye ijambo rivuga ngo amazi yawe arura. Imana yashaka kuyahumanura, ariko erekana ku isoko. Haleluya. Erekana aho isoko iri. Menya aho isoko yawe iri. Bwana sifiwe. Haleluya. Hari abantu bagira umujinya ukomeye cyane, akaba yagira umujinya agafata igikombe akagikubita hasi akakimena kubera umujinya. Yesu ashimwe. Ariko wakwitegereza ugasanga aho akomoka iwabo niko bimeze. Hindura. Senga isengesho rihindura. Senga isengesho rihindura intekerezo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka dusome Itangiriro. Tugiye gusoma ijambo riri mu Itangiriro ibice 12 umurongo wa 10. Itangiriro ibice 12 umurongo wa 10. Reka tuhasome. Ndagira ngo wumve uburyo karande ari mbi. Yesu ashimwe. 12 umurongo w'10 Itangiriro haravuga ngo inzara itera muri icyo gihugu. Aburahamu aramanuka ajya muri Egiputa asuhukirayo, kuko inzara yari iri nyinshi muri icyo gihugu. Ari bugufi bwo gusohora muri Egiputa, abwira Sarayi umugore we ati, dore nzi yuko uri umugore w'igikundiro, nuko abanyegiputa nibakubona bazavuga bati, uyu ni umugore we, maze banyice nawe bagukize. 13 ndakwinginze uzajye ubabwira uti ndi mushiki we, kugira ngo ngirirwe neza ku bwawe, ukirisha ubugingo bwanjye. Haleluya. Uyu ni Aburahamu. Ndagira ngo unege amatwi neza. Aburahamu Uwiteka yavuganye nawe, yaramubwiye ngo nzaguha umugisha. Iyo usomye ibice 12 haravuga ngo haguruka uve mu gihugu cy'iwanyu, nzakugira ubwoko bukomeye. Haleluya. Uzagira urubyaro rwawe kandi nzaruha umugisha, nzagukomeza. Imana yatura amagambo akomeye cyane kuri Aburahamu. Mu bice 10 yari yamaze guhaguruka. Haleluya. Ariko ngo ageze ngo mu nzira ngo inzara iba nyinshi, ngo abwira umugore ngo tumanuke tujye muri Egiputa, tujye gusoromayo imbuto, tujye kureba ibyo kurya kuko bo barabifite. Haleluya. Aburahamu arahaguruka ngo ariko ngo benda kugerayo, bari bugufi bwo gusohorayo. Bwana sifiwe. Niko ijambo rivuze. Ngo Aburahamu abwira umugore we, ngaramubwira ati ndabizi uri umugore w'igikundiro. Bwana sifiwe. Ukusa nukomeza kuvuga kuri umugore wanjye, abanyegiputa bazakwica, nibamara kunyica njyewe abanyegiputa bazanyica, hanyuma wowe bagukize. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu abwira umugore we Sarayi, aramubwira ati ndakwinginze kiza ubugingo bwanjye, kugira ngo abanyegiputa batazanyica. Haleluya. Kugira ngo abanyegiputa batazahiga ubugingo bwanjye ku bwawe, kuko ndabizi kuri umugore w'igikundiro. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo aramubwira ngo umva rero, uzajya ugenda ubwira umuntu wese ko
ndi musaza wawe, uri mushiki wanjye, kugira ngo nibura nkugireho umugisha. Kubera inzara Aburahamu ateretsemo ikinyoma. Haleluya. Kandi Imana yamusezeranije umugisha. Imana yamubwiye ngo nzaguha umugisha, Imana yamubwiye ngo nzagukomeza, urubyaro rwawe nzaruha umugisha. Imana yavuganye nawe. Haleluya. Ariko arangije inzara imuriye aramanuka ajya muri Egiputa. Barasifiwe. Haleluya. Ariko isomye ibice 25 reka twasoma nanone muri icyo gitabo. Haleluya. Haravuze ngo Isaka atura igera, abantu babo bamubaza iby'umugore we, arabasubiza ati ni mushiki wanjye. Yesu ashimwe. Twabonye Aburahamu amanuka ajya muri Egiputa, abwira umugore we Sarayi, aramubwira turamenye uri umunyagikundiro, uri umuntu mwiza, bazagukunda, nibarangiza bakunyambure nge banyice, none kugira ngo ubuzima bwanjye bukire uzajya uvuga ko ndi musaza wawe, nanjye nzajya mvuga ko uri mushiki wanjye. Haleluya. Tubonye Isaka rero, Isaka umuhungu wa Aburahamu. Haleluya. Amaze gushaka Rebeka, duhe Imana icyubahiro, ngo nabo baramanuka ngo bajya mu Bimeleki. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Ngo wenda kugerayo, ngo Isaka abwira umugore we Rebeka, ngaramubwira tumva nkubwire. Yesu ashimwe cyane. Ndabizi ko uri umugore w'igikundiro, nitugerayo Abimeleki bazagukunda hanyuma banyice. Kwa kundi ise yavuganye na nyina. Haleluya. Bigarutse kuri Isaka kandi Isaka nawe abariko abwira umugore we, aramubwira tuzajya uvuga ko ndi musaza wawe, hanyuma nanjye nzajya mvuga yuko haleluya uri mushiki wanjye. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe. Amakuru y'inkomoko, Isaka niwe Imana yabwiye, Yesu ashimwe, mu rubyaro rwa Aburahamu ngo izabaha umugisha. Imana yavuganye na Aburahamu Isaka atari yavuka. Haleluya. Ariko Isaka aza kubyara, Aburahamu aza kubyara Isaka. Aho Imana yavuganye na Aburahamu, Sara yari ingumba, ntabwo yabyaraga. Haleluya. Ariko wibuke ibingibi Aburahamu abibwira umugore we Isaka yari ataravuka. Yesu ashimwe cyane. Bari batarabyara, ariko igihe kigeze Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kugira ngo Imana ikoresha Aburahamu imirimo y'ubutwari, yaramubwiye ngo uhereye nona ntabwo uzongera kwitwa Aburahamu kundi, ahubwo uzitwa Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Aramubwira ngo Sarayi umugore wawe ntabwo azongera kwitwa Sarayi. Haleluya. Umaze kwakira Yesu ugomba guhindurirwa amateka, kuko hari umwambaro mushya. Ariko hari igihe utiyambura umwambaro wa kera ugafata uwa Kristo ukawugereka ku wa mbere, mu maso y'abantu ukaburi mwiza, nawe ubwawe ukibona nkaho uri mwiza. Kuko babwiye Elisa aho twasomye, baramubwira ngo uyu mudugudu ngo uri ahantu heza, ngo nawe wubatse neza, ariko amazi yahageze gute? Ararura. Rimwe na rimwe isoko ntigaragara. Haleluya. Isoko imenywa na nyirayo. Bwana asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka rero kuvugana nawe kuri Aburahamu. Yabwiye umugore we, aramubwira ngo mva ubeshye ko ndi musaza wawe. Isaka yibyariye. Yesu ashimwe cyane. Nawe aramubwira ngo mva tukigera mu Bimeleki uze kuvuga ko ndi musaza wawe. Ikinyoma cyahereye kuri Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Kiraje kigeze no kuri Isaka. Haleluya. Mu myaka ye, tekereza Isaka, Aburahamu yabeshye Isaka atari yavuka. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu yabwiye umugore we ngo uze kubeshya ko ndi mushiki wawe, Isaka atari yavuka. Yesu ashimwe. Noneho Isaka aravutse. Isaka ageze igihe cyo gushaka. Haleluya. Arashatse. Yesu ashimwe. Noneho reba izo mbaraga za karande, urebe ukuntu zikomeye, urebe ukuntu zikurikirana umuntu mu myaka myinshi. Yesu ashimwe. Haleluya. Niba Aburahamu
izi mbaraga yarazikoresheje afite umugore. Ni nako Isaka byagombaga kugenda, kubera ko uwo mugozi yari atarawuca. Yesu ashimwe. Isaka aho amariye gushaka, nawe ibyateye se nawe biramutera. Nawe amanuka mu bimereke, ajya gupagasa, ajya gushakisha akazi kugira ngo abeho. Ariko wibuke ibintu Imana yavuganye nawe. Imana yaramubwiye ngo nzaguha umugisha, n'urubyaro rwawe zaruha umugisha. Yesu ashimwe. Ariko ageze mu bimereke nawe arabeshye. Bimwe Abrahamu yakoze, umwana we arabikoze. Haleluya. Niyo mpamvu ndimo mvugana n'ubuzima bwawe. Hano Isaka nawe yabwiye umugore we. Kadusubiremo uyu murongo. Abantu baho bamubaza iby'umugore we, arabasubiza ati ni mushiki wanjye, kuko yatinyaga kuvuga ati ni umugore wanjye. Ati abantu baha be kunyica bampora Rebeka kuko yari umunyagikundiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abrahamu yatinye kwapfa, bituma abeshya ko umugore we ari mushiki we. Yesu ashimwe cyane. Kuri Isaka nawe abeshye ko Rebeka ari mushiki we. Izi mbaraga zirakurikira, uyu mwuka urakurikira. Haleluya. Ushobora kuvuka baragutanze mu gisekuru cya 4 kikagukurikirana ufite imyaka 50. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka ko aho uvuka bafite umwuka ubarondora, hari ibikuta bidasenyuka. Haleluya. Ndagira ngo winjire mu isengesho, utangire gusenga wibohoza, usenga uca imigozi y'iwanyu, kandi ntabwo ushobora gusenya ikintu utazi. Haleluya. Banza umenye imizi, banza umenye inkomoko, menye uko iwanyu babayeho, menye uko kwa papa wawe babayeho, menye uko kwa mama wawe byagenze. Uca uwo mugozi, hanyuma ujye mu cyerekezo Imana igushakamo. Yesu ashimwe cyane. Nibwo uwo mugisha uzagera kuri. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome Mariko, ndimo ndihuta cyane. Kadusome Mariko, ndagira ngo twumve uburyo karande ari mbi. Ibice 9 umurongo wa 20. Umurongo wa 20 Mariko haravuze ngo baramumuzanira, dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane, aragwa arigaragura abira ifuro. Yesu abaza se ati yafashwe ryari? Aramusubiza ati yafashwe akiri umwana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uyu ni umugabo wari uzaniye umwana we Yesu kugira ngo amukize. Uyu mwana yari arwaye ibyo bita igicuri, yikubitaga hasi ngo dayimoni akamuta mu muriro, dayimoni akamubiza urufuro. Haleluya. Ngo ariko uyu muntu yumvishe Yesu, yumva imbaraga za Yesu, yumva Yesu akiza. Ese wakwibaza kuki Yesu yamubajije ngo uyu mwana yafashwe ryari? Nuko Yesu zimenye yuko ubwawe uzi inkomoko, uzatangiriye kubivura biroroha. Yesu ashimwe cyane. Yari gukiza uyu mwana akigendera. Yari gukiza uyu mwana, ikamuterura akagenda. Bivuga ngo umusore mukuru, ariko iki gicuri cyafashe ari umwana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Amubaza aya magambo. Yesu abaza se ati yafashwe ryari? Aramusubiza ati yafashwe akiri umwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice, ariko niba ubishobora tugirire imbabazi ututabare. Haleluya. Aha. Yesu aramubwira ati uvuze ngo niba mbishobora, byose bishobokera uwizeye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ntabwo nzi
niyo mpamvu urimo kuvugana nawe. Ariko ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye, Imana yavuganye nawe amagambo akomeye, Imana yavuganye nawe bitangaza, ivuga ko izakugeza kure, ariko kubera inkomoko yawe uhora utangira, wagera hagati bigapfa. Haleluya. Uhora wumva ibyiza bizaza, ariko siko bikugendekera. Haleluya. Uyu mugoroba, aya manywa, aya masaha, ndimo ndakuvugana n'ubuzima bwawe, ndimo ndakubwira ngo menya aho byatangiriye, menya aho byavuye, menya inkomoko. Haleluya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Harimwe muri famiye zabo babyara batinze, agashaka akamara imyaka 10 atari yabona, wazajya kuba ukabona n'umwana wabyaye nawe amaze 15. Yesu ashimwe. Haleluya. Nagira kuvuga rero ubuzima bwawe, hari isengesho rikuraho ubuvuga, hari isengesho rikuraho izo mbaraga. Iryo sengesho ni ibihe, ni ugusenga Imana wahindura intekerezo, ni ugusenga Imana ufite imperezo nshya. Haleluya. Imperezo nshya ni ibihe zukura ubwenge n'ibitekerezo byawe. Hindukira umenye gusenga, menya amakuru y'iwawe, menya amakuru ya famiye yawe, menya aho bituruka. Haleluya. kugira ngo ushobore uyu muntu ngabwira Yesu aravuga kuva uyu mwana yafashwe akirunga, wowe wafashwe ryari? Ibyo ugenda uhura nabyo byaje ryari? Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana yagiye ivugana nawe ibintu bikomeye. Ese ingorane zaje ryari? Ko wowe washatse uzi kuzubaka rugabo, ni iyihe mpamvu? Reba ko mu nkomoko yawe atari ikibazo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Hari igihe biba kubera inkomoko, hari igihe biba kubera abarozi, ibyo nabyo ni ibindi. Yesu ashimwe cyane. Ariko hari n'ikikubaho kubera izina ryawe. Haleluya. Yakobo avuka, ngo yavutse afashe mukuru we agatsitsi. Yesu ashimwe cyane. Ngo bamaze kugera ku isi, wumva iki kintu, Yakobo yavuganye na Esawu. Esawu aramubwira ati nzariranishe, kandi Esawu yatungwaga n'umuhigo we yahize. Uwo munsi yari yagiye guhiga, ariko Yakobo yatungwaga n'ibyo yitekeye. Haleluya. Esawu abwira murumuna we, aramubwira ati se wampaye ku byo kurya uhishije? Yesu ashimwe cyane. Ngo Yakobo aramubwira ngo kugira ngo biguhe ni ukubanza ukamba ubutware. Esawu ntiyabyitaho. Uzi ko hari icyo kunyaga ntubimenye. Haleluya. Yakobo yanyaze mukuru w'umugisha, ariko mukuru we ntiyabyitaho. Mukuru we ntabwo yigeze abyitaho. Haleluya. Yaramubwiye ngo ubutware gusa, kuko ubutware gusa, ubutware butware, ariko inzara ye kumwica. Yesu ashimwe cyane. Ngo aramugaburira, ariko ubutware yamaze kumutanga kare, ubutware yamaze kumugurisha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bituma none igihe kigeze ngo nyina ngo abantu isekurume y'ihene amwambika uruhu kugira ngo Isaka aze kumugisha ubutare. Haleluya. Kandi niko yabigenje. Uburiganya buracyaza, kandi bwaturutse he? Kwa Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Tubonye bigera no ku mwuzukuru we Yakobo. Haleluya. Ngo ariko Yakobo ngo amaze kumera gutyo ngo arahunga, igihe yajyaga kwa Labani. Haleluya. Biravuga ngo yatendeye imyaka 7, ariko kubera amakuru y'inkomoko atamenyeka yasenye hakiri kare. Haleluya. nawe umugore baramuriganya, bamuha undi mugore, arongera ategera iyindi myaka 7, ategera imyaka 14. Haleluya. kugira ngo abone uwo yakunze, ariko amubonye hajemo uburiganya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yakobo abonye uwo yashakaga, ariko amubonye ntaramuriganyije imyaka 7. ntabwo azi imyaka umaze, ariko ndimo ndavugana n'ubuzima bwawe. Menya amakuru y'inkomoko yawe, uwo mugozi uwuce, hanyuma ubitekereze n'ubwenge bwawe, uhure n'Imana, hanyuma Imana ihindura amateka yawe. Nimara guhindura amateka yawe, bizakorohera guhindura amateka y'umuryango wawe, bizakorohera kugera kure. Haleluya. bizakorohera kugera ku mugisha Imana yavuganye nawe, bizakorohera. Haleluya. ariko ntabwo bizakorohera ukitwa izina rifite umuvumo urikurikira.
haleluya, kugira ngo ushobore uyu muntu ngabwira Yesu aravuga ngo kuva uyu mwana yafashwe akiri umwana, wowe wafashwe ryari? Ibyo ugenda uhura nabyo byaje ryari? haleluya, Yesu ashimwe cyane ko Imana yagiye ivugana nawe ibintu bikomeye. Ese ingorane zaje ryari? Ko washatse uzi kuzubaka rugakomera, ni iyihe mpamvu se? Reba ko mu nkomoko yawe hatarimo ikibazo. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Hari igihe biba kubera inkomoko, hari igihe biba kubera abarozi, ibyo nabyo ni ibindi. Yesu ashimwe cyane. Ariko hari n'ikikubaho kubera izina ryawe, haleluya. Yakobo avuka, ngo yavutse afashe mukuru we agatsintsina. Yesu ashimwe cyane. Ngo bamaze kugera ku isi, wumva iki kintu, Yakobo yavuganye na Esawu. Esawu aramubwira ati inzara iranyishe, kandi Esawu yatungwaga n'umuhigo we yahize. Uwo munsi ntiyari yagiye guhiga, ariko Yakobo yatungwaga n'ibyo yitekeye, haleluya. Esawu abwira murumuna we, aramubwira ati se wampaye ku byo kurya uhishije? Yesu ashimwe cyane. Ngo Yakobo aramubwira ngo kugira ngo mbiguhe ni ukubanza ukampa ubutware. Esawu ntiyabyitaho. Uzi ko hari icyo kunyaga ntubimenye, haleluya. Yakobo yanyaze mukuru w'umugisha, ariko mukuru we ntiyabyitaho. Mukuru we ntabwo yigeze abyitaho, haleluya. Yaramubwiye ngo ubutware gusa, kuguha ubutware gusa, ubutware butware, ariko inzara ye kunyica. Yesu ashimwe cyane. Ngo aramugaburira, ariko ubutware yamaze kubutanga kare, ubutware yamaze kubugurisha. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Bituma nanone igihe kigeze ngo nyina ngo abaga isekurume y'ihene amwambika uruhu, kugira ngo Isaka aze guha umugisha utari we, haleluya. Kandi niko yabigenje. Uburiganya buracyaza, kandi bwaturutse he? Kwa Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Tubonye bigera no ku mwuzukuru we Yakobo, haleluya. Ngo ariko Yakobo gutyo ngo arahunga igihe yajyaga kwa Labani, haleluya. Biravuga ngo yatendeye imyaka 7, ariko kubera amakuru y'inkomoko atamenye ngo yasenye hakiri kare, haleluya, nawe umugore baramuriganya, bamuha undi mugore, arongera atendera iyindi myaka 7, atendera imyaka 14, haleluya, kugira ngo abone uwo yakunze, ariko amubonye hajemo uburiganya. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Yakobo abonye uwo yashakaga, ariko amubonye baramuriganyije imyaka 7. Ntabwo nzi imyaka umaze, ariko ndimo ndavugana n'ubuzima bwawe. Menya amakuru y'inkomoko yawe, uwo mugozi uwuce, hanyuma ubitekereza n'ubwenge bwawe buhure n'Imana, hanyuma Imana ihindura amateka yawe. Nimara amateka yawe, bizakorohera guhindura amateka y'umuryango wawe, bizakorohera kugera kure, haleluya. Bizakorohera kugera ku mugisha Imana yavuganye nawe, bizakorohera, haleluya. Ariko ntabwo bizakorohera ukitwa izina rifite umuvumo urikurikirana, haleluya. Yesu ashimwe cyane, Bwana asifiwe. Yakobo ngo igihe kandi ngo yari arimo ajya kwa Labani, ngo yageze ahantu hagati y'Ibeteli na Ayi, ngo araharyama hamwe Aburahamu yubatse igicaniro. Yesu ashimwe cyane. Ngo afata ibuye ryaho ngo araryisegura, ngo agiye kubona ngo abona urwego ruturutse hejuru, haleluya. Ngo Imana ivugana nawe ya magambo Imana yabwiye Aburahamu, ngo Imana ibwira Yakobo aya magambo, iramubwira ngo nzaguha umugisha, haleluya. Iramubwira ngo nzaguha umugisha, ivugana nawe ibikomeye. Bwana asifiwe, haleluya. Imana ivugana nawe imirimo ikomeye, iramubwira ngo iki gihugu uryamyeho nzakiguha. Yesu ashimwe, haleluya. Ariko Aburahamu yarakomeje ajya kwa Labani, kandi yavuganye nawe mbere igihe yari ari mu rugendo, ngo ageze ahantu araruha, ngo araryama, ngo afata ryabuye, haleluya. Iryo buye ngo araryisegura, bituma Imana imanuka ivugana nawe nk'uko yavuganye na sekuru Aburahamu, ivugana n'umwuzukuru we, haleluya. Ariko kuko izina rya Yakobo ari uburiganya,
ijambo Imana yavuze. Imana yamusezeranije umugisha ariko atendera imyaka 7. Wakwibaza ngo nukubera iki? Ko Imana yamubwiye ko izamuha umugisha, ikaramubwiye ko iki gihugu izakimuha. Haleluya. Kubera iki yatendeye imyaka 7? Nuko yari akicaye mu buriganya, yari atarabuhagurukamo. Yesu ashimwe cyane. Ibice 32. Haleluya. Ngo ariko arimo agaruka, ngo yitegera mukuru we hakurya, ngabona Esawu arimo araza amusanga. Haleluya. Ngo yohereza abagore be n'inshoreke n'amatungo ye, we ngaragaruka arongera aza hahandi Uwiteka yavuganiye nawe, abari haryama. Haleluya. Ngakimara kuharyama ngo urwego ruragaruka, ngo rurongera umuhagarara imbere. Yesu ashimwe. Ngo arangije ngo ari mu nzozi, ngabona marayika araje, ngo Yakobo aramukiranya. Yesu ashimwe cyane. Ngo Yakobo aramufata, marayika aramwinginga ngo amurekure. Imana icyubahiro. Haleluya. Marayika aramwinginga ati ndekura, dore buratandukanye kandi sinemere ko hari umuntu mbona. Ariko Yakobo aramubwira ati oya, niba ushaka kwihuta banza umpe umugisha. Yarabizi neza umugisha Imana yamuhaye yagombaga kuzawubona, ariko yagombaga kubona umugisha ahawe irindi zina. Yagombaga umugisha nyawo wa mateka, yagombaga kubona umugisha urambye ari uko ahinduriwe uburiganya agahabwa umugisha nyawo. Haleluya. Yakobo ngo marayika aramubwira atumva, kuko uciranyije Imana n'abantu ukanesha, uwo mugisha ndawukwemereye. Haleluya. Gukiranya Imana n'abantu ukanesha bivuze iki? Bivuze ngo gukirana n'abantu ukubanza ukimenya, ukamenya aho uva, ibyo ugakirana nabyo, wamara kubinesha ukegera Imana, hanyuma Imana nyiringabo igahindura izina ryawe. Yesu ashimwe cyane. Ngo arangije marayika aramubaza ngo witwa nde? Haleluya. Amaze kumubaza ngo witwa nde, aramubwira ngo nitwa Yakobo. Aramubwira ngo Yakobo rero uhereye nona ntago cyitwa Yakobo. Haleluya. Ahubwo uzitwa Isiraheli, kuko ukiranyije Imana n'abantu ukanesha. Mu gusenga uhinduye intekerezo, mu gusenga umaramaje. Haleluya. Hari uguhindurirwa izina, hari uguhindurirwa amateka yawe. Kandi ndagira mvugane nawe, jya watura neza, iyatureho ibyiza, wikwiyaturaho ibibi, kuko kuvuga amagambo mabi niko umwanzi ayashimangira, niko umwanzi ayashyigikira. Haleluya. Yakobo ahindurirwa izina, ariko akimara Isiraheli mu bice 33 Esawu. Haleluya. Esawu ngo amaze guhura nawe, ngo aramubwira ngo mwene data, aba bagore n'aya matungo mbona unyoherereje, ese ni iby'iki wabikuye he? Haleluya. Undi aramubwira ati nibyo nguhaye umugaragu wawe, ariko ntabwo ariko kwari ukuri, nawe yarabeshye. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ukuri kwari ukabimuhaye, ahubwo yarabimuhaye Esawu ataza kumwica. Yesu ashimwe cyane. Esawu aramubwira ngo byigumanire, niwe wabikoreye, niwe wabiruhiye, byigumanire. Yakobo, haleluya, kubera guhindurirwa izina agarurirwa imigisha ye. Ibyo yaratakaje arongera arabibona. Tubonye rero uyu mugabo uzanira umwana Yesu ngamukize. Yesu ashimwe cyane. Ariko aravuga ngo yamufashe akiri umwana. Birashoboka ko ufashwe akiri umwana. Yesu ashimwe cyane. Ariko hari imbaraga z'Imana. Yesu arashoboye. Ngaravuga ngo ndabishaka kandi ndabishoboye. Kwizera kwawe konyene kwagukiza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Reka dusome Abafilipi nanone abariho nsoreza. Twumva amagambo Pawulo yabwiye Abafilipi. Amagambo Pawulo yabwiye Abafilipi ibice 3 murongo wa 12. Haleluya. Ibyo kubimenya mbere yuko bigeraho no kurwana. Yesu ashimwe. Aravuga ngo suko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira. Yesu ashimwe cyane. Pawulo yandikira Abafilipi arababwira ngo suko maze kugifata. Bana sifiwe. Iyo ni intambara ihoraho,
ntabwo ari intambara irangira mu gitondo. Iyo wamaze kubisobanukirwa wambara umwambaro w'intambara. Hangana n'itangiriro ryawe, hangana n'akavukire yawe, hangana n'isoko, uhangane no kuyizibura, ukuremo imyanda. Haleluya. Utangire ubona amazi meza. Pawulo avuga ngo si ubwo maze kugifata, ntabwo ari uko maze kugihabwa. Haleluya. Ahubwo aravuga ngo mva ngo ahubwo kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma nkasi. Imbere yawe hari ibyiza, imbere hari umugisha Imana yakuvuzeho imbere. Haleluya. ngo ucyura urusoro mu nda ya mama wawe, Imana yari gufiteho umugambi, ariko kubwo amagambo bakwatuyeho. Haleluya. Yesu ashimwe. Karande ituruka iwanyu, kubwo amazina witwa birashoboka ko yafashe umugisha wawe. Ndagira ngo wibagirwe ibiri inyuma, usingira ibiri imbere, irukanke. Yesu ashimwe. Ufata ibyo Kristo yagufatiye, niko Pawulo yavuze. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuko yaravuze ngo nabonye ngo ibyari indamu yanjye, ngo nabitekereje nk'igihombo, ngo ndetse mbitekereza nk'amase, ngo kugira ngo ndonke Kristo. Haleluya. Wavuye mu byaha, ibyaha Kristo yaguhaye imbaraga zo kubinesha, ariko uracyafite icyo kintu kigukurikirana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mu muryango wanyu abana bose babibirara, none n'abawe niko byagenze. Wowe uri mu nteze amatwi, senga Imana. Mu muryango wawe ntago barama. Yesu ashimwe. Imyaka mike igeze barapfa. Hindura, vuga ngo jewe nzarama. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niko Dawidi yavuze, yavuze ngo nzarama, ngo kugira ngo ntekerereze abantu ibikomeye Uwiteka yankoreye. Bwana asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo mvugane n'ubuzima bwawe rero. Uracyariho, Imana cyagufiteho umugambi mwiza. Menya amakuru y'inkomoko. Hindura, hindura, hinduka, irukanke, kurikirana kugira ngo iyo migozi icike. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Wavutse ubwa kabiri. Yesu ashimwe. Rwose wera imbuto zikwiriye abihannye, nta n'ikibazo. Ariko igihe runaka kijya kigera uko iwanyu akaba ari nako nawe uba. Haleluya. Iwanyu kenshi bapfa bakiri batoya, wowe ugomba kurama. Hanyuma numara kurama iwanyu hakura uwo mwuka, uhakura izo mbaraga. Birashoboka iyo wamaze kubisobanukirwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Wagize ibibazo, wowe nta kibazo ufite, wasanze papa wawe atabana na mama wawe, none uyu munsi naho rwerekeza. Ukwiye kubimenya, ukwiye kubisobanukirwa, ukavuga uti batse mama yarashenye ariko jewe nzarugumamo, jewe nzubaka. Haleluya. Ndagira ngo teka vuguruza amateka iwanyu nta gutera imbere, none uragenda ugucika kandi uri umwana w'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kugira imbaraga nyinshi, wasengera n'ibimuga bigahaguruka, ariko kandi igikuru izo mbaraga ikamutura hasi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndimo ndegera umusozo, ntabwo nzi ibintu urimo kunyuramo, ariko banza ugenzura amakuru y'inkomoko. Sinzi icyatumye utinda gushaka, sinzi icyatumye utinda kubyara. Birashoboka. Haleluya. Ko hari imbaraga zindi zikorera mu buzima bwawe. Iwanyu ntibajya bubaka, nta mazu babamo, nta mitungo bagira, none nawe ibyo ufashe biraguca mu ntoki, biragucika, ntabwo uzi impamvu bigucika. Haleluya. Banza umenye. Haleluya. Iwanyu nta wakize wabayeyo, iwanyu nta wagize amatungo, nta watunze, iwanyu nta wakomeye, ariko wowe uzakomera. Haleluya. Wowe uneze amatwi, wowe uzakomera. Ndakwatura wo gukomera, ariko banza umhindura intekerezo zawe, banza umenye ibikurwanya aho bituruka. Ese nibyo bituruka uko iwanyu bameze, nibyo bituruka ku mazina witwa, ntabwo byaba bituruka buriya. Kwirukana dayimoni yazanywe n'umurozi biroroha. Haleluya. Birakunda, iyo ndwara irakira. Haleluya. Karande niwe ubanza kuyimenya. Umuntu yagusengera ibirozi wariye ukabiruka, umuntu yagusengera dayimoni yakurwanyaga ikagenda, ariko karande imenywa na nyirayo. Iyo wamaze kwisobanukirwa ni nawe urwana iyo ntambara yo kwitsinda. Kandi Imana irahari, Kristo yaraje kugira ngo twebwe dukizwe nawe.
haleluya haleluya. Rero Imana ibaha umugisha, Imana ibagiriye neza ahantu muri. Ndagira ngo Imana data igushyigikire ariko uhindura intekerezo zawe. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Wasanze iwanyu nta wakoze ubukwe, warishingiye, na mama we niko byagenze, na papa niko byagenze, ariko wowe uri umwana w'Imana, banza ubisobanukirwe. Haleluya. Vuga uti njyewe ibyabaye byarabaye, iwacu ntibashaka, ntago bakora amakwe, ariko je nzabukora. Utangire kurwana n'izo mbaraga zizaguhunga. Haleluya. Gira intekerezo zawe zihinduke, hindura ubwenge bwawe. Nuhindura intekerezo, Imana izagufasha. Yesu ashimwe cyane. None se Yesu kuki yabajije uyu muntu ngo uyu mwana yafashwe ryari? Nuko yagira ngo yirukane iyi dayimoni, ariko ashingiye ku gihe yafatiwe. Haleluya. Ahari yari kwirukana ikagenda, ariko eje ikagaruka, ariko kuko yirukanye dayimoni yamufasha akiri umwana. Haleluya. Akaba amaze kuba umusore, ntago yagombaga kugaruka, kuko Yesu yarimburiye umuzi aho washoreye. Ndagira ngo tujye ku isoko duhumanura y'amazi arura. Umudugudu ni mwiza, haleluya. Akazi Imana iguhaye nakumugisha, ariko se aho ntiwasanga isoko ihumanye, aho ntiwasanga kavukire yawe ariko iwanyu bamera, aho ntiwasanga izina ryawe. Haleluya. Hindura amateka. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Nigeze nsengera umuntu rimwe, dayimoni muvamo, yaturukaga i Bugande. Dayimoni yavugaga ikigande, sinanabyumvaga neza. Haleluya. Ariko dayimoni ubwe irambwira ngo ntabwo ushobora kunyirukana, sinshobora kumuvamo, kuko iyi ni inzu yanjye. Yesu ashimwe cyane. Aravuga ngo uyu muntu twamwinjiyemo kuva akimara kwitwa iryo zina, sishatse kurivuga, wasanga hari abamuzi. Haleluya haleluya. Iryo zina yitwaga, wirukanaga dayimoni, twari tumaranye igihe tukamusengera, dayimoni ikagenda, hashira amezi 3 akongera akarwara, yagiraga umutwe w'ibisazi. Haleluya. Akarwana, ariko igihe kimwe dayimoni nirukanye irambwira ngo izina rye niryo dukurikira, kandi ntago dushobora kugenda burundu. Biba ngombwa ahindura izina. Kuva ahinduye izina kugeza na bugingo n'ubu ntabwo arongera guterwa n'iyo dayimoni. Nshuti yanjye rero, hari ibikurwanya bituruka mu nkomoko, hari ibikurwanya bituruka uko witwa, ku mazina witwa, ababyeyi bakwisi. Haleluya. Witwa amazina y'ibigirwamana, witwa amazina y'Imana ziwanyu, wowe ntago ubizi. Ababyeyi bakwisa ayo mazina, ariko bakurikije ku isoko, bakurikije imana zabo izo baterekeraga, bakwita ayo mazina. Nawe aragenda kurondora n'uyu munsi, ntacyo ufata, ntaho ugera. Haleluya. Uhora ugenda utangira wizengurukaho, birashoboka, ariko ndagira nkubwire, numara kubyumva ukamara kubimenya, urahindura amateka, kandi birashoboka. Umugisha wawe Imana yagusezeranije ubone. Yesu ashimwe cyane. Imana y'imwijiri baho umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Haleluya. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana ikiza, uri Imana ifite imbaraga. Uyu muntu ahinduye intekerezo ze mu izina rya Yesu Kristo. Yari afite ibimukurikirana, ariko ntabwo yarabizi, ntabwo yarabisobanukiwe. Yafashwe akiri umwana, ariko ni wabo niko bimera, ntabwo yarabizi. Iyi ndwara arwaye na nyina niyo yamwishe, ntabwo yarabizi. Haleluya. Ariko uri Imana, iki kibazo afite n'ababyeyi be nicyo bari bafite, ntabwo we yarabisobanukiwe. Dore urugo rwe ruri mu marembera, ariko n'ababyeyi be ntibabanye. Mu izina rya Yesu, ntabwo yakoze ubukwe, yarishingiye, ariko n'ababyeyi be niko byagenze. Mu izina rya Yesu rero, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ihindura ubuzima bw'umuntu. Uwiteka Nyiringabo, hari icyo wamuvuzeho, hari icyo wamugambiriyeho kuva akivuka, we ntiyabimenye. Yikanze yitwa amazina ababyeyi bamwise. Birashoboka ko n'aba babyeyi nabo batari babizi, ariko izo mbaraga zibarondora zituruka mu bisekuru, zikabakurikirana na bugingo n'ubu. Uwo mwuka, uwo mugozi turawuca mu izina rya Yesu. Turafata imbaraga z'Imana
turakatisha iyo migozi. Amaraso yamennye ku musaraba, waravuze ngo byose birarangiye. Mu byarangiye rero reka n'uyu yakire ihumure, reka n'uyu yakire umugisha we. Hindura ubuzima bwe nk'uko wahinduye ubuzima bwa Yakobo, Uwiteka Nyiringabo, ukamwita Isiraheli. Birashoboka ko yahindurirwa izina, Mwami Imana yacu, nk'uko isoko y'amazi ahumanye Elisa yamennye umunyu mu isoko ngo amazi arakira, abantu batangira kuyavoma. Birashoboka ko uyu nguyu Satani wamurondoye uhereye kera, wavuga ngo nta cyiza azabona, nta cyiza azafata, nta mugisha azabona, ntabwo azagera kure. Ariko mu izina rya Yesu watubambiwe ku musaraba, turambura imbaraga, umwuka wa karande, izo mbaraga zamukurikiranye, uyu mwuka wamufasha akiri umwana, turawutegeka mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mwuka Wera, turagushimira kubw'ubuntu bwawe. Izina ryawe rishimye, izina ryawe rihimbazwe. Buri muntu wese umugiriye neza ahantu ari, kandi utanga umugisha ku bantu bawe, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha ahantu uri, Imana ikugirire neza. Hari imbaraga z'Imana zagukiza, hari imbaraga z'Imana, hari iryo sengesho, hari ukwegera Imana kandi ugacubira. Yesu ashimwe cyane. Iri sengesho ryahindura ubuzima bwawe, ryagusanga ahantu uri rwose pe. Nibyo ufite ubwenge, nibyo warize pe cyane, diploma urazibitse, ariko nta musaruro zifite. Aho impamvu ni iyihe? Uze kugenzura, ureba aho bituruka, hanyuma usenga Imana, uwo mugozi uzacika. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi. Murakoze cyane.